inshuti yanjye nari bubabwire ariko ndayisuhuje n'agasozi nushaka ukareke yego yini inshuti yanjye yaramumagaye na turavugana shira bite ko wabuze ndamubwira ndahari maze kumubwira ngo ndahari uri hese ndambwira ndi mu rugo nase ku kazi ndambwira shangiye nta kazi meruka nyine nk'inshuti zanjye turaganira nkimara kumubwira ngo nta kazi meruka we abarambwiye ngo none se ngo kubera iki ngo nta kazi nda rwari umushuti wanjye kandi arimo gushaka abakozi b'abaseriveri ndagenda turahura akazi ndakabona ahemba neza kuya ubanza nyine atari akazi yashakaga ari njye yashakaga ndahakora icyumweru cya mbere ukwezi kwa mbere kwa kabiri birangira mbwiye ngo nagakuseriveri nyine wapi ngo ningende ngo nicare yariya ngo ntabwo ngo ashaka ko bazajya bansuzugura twakoraga turi batandatu abakobwa bane n'abahungu babiri ndangije turicara arambwira ngo njye nkorera hariya ndagenda nkajya makorera nta kibazo nkumva nta n'ibirenze anyongerera n'umushahara anyongerera ibihumbi icumi si byinshi se ntakaba atagize nkajya mfata amafaranga nyine abandi bagenzi bange bacuruje b'abakobwa ariko twaraziranaga bari basigaye banyanga ukuntu njemo abasanga nabamo abasanga deni bakumva ukuntu bahise banzamura hejuru bakanyongera n'amafaranga bo ntibayabongere ariko bo bari inzobe bari igihe gikara dukorana yego gucumuye mwari abakobwa bane abakobwa mwari bane mwese twari bane twese gucumuyemo basigara batatu ariko bose bandushaga ubwiza ntabwo twari guhangana ndangije turicaye bose abandi bakozi bajya gutaka mbwira ngo nimenetse dukore imibare imibare ntabwo twakoraga nkibaza ukuntu ngiye gukora imibare na bosi abuze kuyikora n'uri muri kontwari ubwo urumva twicaranye muri kontwari turimo umukozi umwe azazambwire nyine kuko ntabwo twakundaga guhuza ariko kazi baratugaburiraga turimo kurya turi gutera sitora arambwira ati shira ariko ndi no kugushaka ndambwira naribi nk'umuntu dukorana nyamara oya umukozi dukorana undi mukobwa umwe muri abo ngabo ahambwira ati ndagushaka tuvugane ngo bose njye yarambwiye ngo aragukunda ariko yabuze ukuntu abikubwira bose wacu yavugaga ikinyarwanda ndavuga se ubwo arangije arambwiye ati byose ibintu bibaho tamutipe birarangira ukajya aza mu rugo nkumva nta kibazo tugakora sete nkumva nta kibazo twaje gupfa ikintu kimwe naramubwiye ngo yaje tukajyana mu rugo ubwo mwayikoraga muri uru rwego mwana njyaho ugeze nyiza ubwoba twarakundanaga nyine yari shiri wanjye byarangiye waje arabimbwira turakundana nawe uhita umukunda ese ubwo wakanga umuzungu wowe mvugisha ukuri abantu mukundana mwese muri ino minsi ngo bisaba ko muryamana nk'ababanye njye nta kintu byari binwe n'usi ikintu cyose nashakaga narakibonaga abantu bari buze kugira ngo urindaye oya ntabwo byari uburaya n'ese hari umuntu utazi ko gukundana bibaho yego nabo ubabajije babikubwira gusa we ntashira ugira kandi isaha yaza kugusura mukikaraga akantu birarangira nkajya mubwira ngo tujyane mu rugo akabyanga ariko iyo twakoraga sekisi twakoreshaga kondomu washaka ko tuzajya dukoreraho ndabyanga ndavuga ngiramo ubwoba ndavuga ati uyu muntu uri kumwe ngo dukorere aho ngaho ntiduje igihugu sinzi iwabo uretse kuba numva ngo atahanya rutarama gusa ndavuga ati noneho turashize birarangira tipe najya mubwira mu rugo ntabyikoze ibyo ntabwo yashaka kubyumva arambwira ngo turi bube tubiganira ariko wari wari umaze kwiyumva ko uri umugore we yego yego kubona nyine akomeje gutega amatwi ukuntu uvuga ati twararyamanaga n'iki inshuro irenze imwe mu munsi ntibese niba umuntu ashobora no kuza kuko narangizaga akazi byarangiye none nagiye nkura nkanamubwira naba nifite n'indi gahunda nkamubwira ntabwo mari mbese mu guterera kwanyu umwana ibintu byo kubana byari birimo ibintu byo kuzabana byari birimo ariko kujyana nawe mu rugo yarabimbwiraga ariko ubanza we yari afite ikintu ashaka kugeraho ntabwo nzi rero diri yiwe ngo yari imeze gutya ubanza ku giti cyiwe hari ibintu yashakaga kuba yagera namwinginga akabyanga namwinginga tujyane mu rugo basi mama kubone urayifuza kubona shiri wanjye mu rugo nawe nababwiye ko mfite shiri w'umuzungu nabyumve nabimubwira buri gihe cyose akabyanga ndavuga ati uyu muntu harimo akantu noneho naramubwira no kwa muganga yarisakirirego ndavuga ati uyu muntu ashobora kuba afite ibintu ashaka kunyanduza twarasomanaga ariko ntabwo nigeraga ndyamana nawe dukoreye aho ngaho twakoreshaga kondomu
twari kwikingira cyane twari kingiraga cyane bihagije ntagireho ngo kubwire se ati hoyaho yandagukeneye yarabimbwiraga nge nkabyanga ngambwira tujye kwa muganga cyatujyane mu rugo ibintu byabaga biri bibiri kubwanje ariko ku mutima natekezaga ngambwira ati ni napfa mu rugo bazamenya aho naguye Yesere kamwe furize bya byiza niba ukomeje gukurikira Dream TV muri stories zacu amakuru mu biganire n'izindi gahunda zitandukanye nkomeza kubategura muri hirya no hino nizere kandi ko subscribe mwamaze kuyikora byumvikane kwize nkuru zacu wamya ibiganire n'izindi gahunda zitandukanye mbategurira zose ukomeze kugenda zibageraho mbifurize kugira impera nziza zo mwaka turi gusoza umwaka muzawurye ntuzabarye kandi muzagiremo n'amafaranga ari umukobwa natiriye tugiye kuba tuganira abantu niba ari umugore niba ari umukobwa araza kutubwira by the way ufite igikara cyiza kabisa meze neza niwe tugiye kuba twiganirira mukanye ndi kumwita mwana ndangije arambira ati mwana twakubwira ko tungana ati wakomerwa kabisa so wiriwe yego niriwe neza amakuru se ni meza ariko mwana nyikubona nabona gura akana gato ariko ndubundi saza ni mu mutwe ufite imyaka ingahe imyaka 22 ugabanyije ingahe nayo ndese abakobwa turacyakura ubwo warenza 22 na mukobwa urenza vene ntabwo babaho ngo nta n'umukobwa uba mutorika buriye na uba muto kandi nta n'uba mukuru mani ushobora gusanga umukecuru ari nyogokuru wawe afite nk'imyaka nka 22 kandi afite abuzukuru abakobwa ngo mwanga n'umuntu ubabaza imyaka nubwo ari byiza ntabwo mbikunda nubwo nakubaye sure ya nari nimukubwira ngo ufite igikara cyiza merci menya atari njye ubizi njyenyine uyu mwaka kabiri ubimbwiye naha n'uriya muntu se kandi ngo ariko ariko nyine niwe wa mbere ubwa wa kabiri uriya ariko uriya we yabigeje n'umusaruro sha ntabwo ari cyane kuko ntabwo ntabwo ari byiza tu ntabwo ari ngombwa kwiyereka buri umwe yakoze ibishoboka byose nyine yakoze ibishoboka ibidashoboka ntabwo yabikoze utiyansigiye ibikomere umuntu w'iyo hanze gutyo twahuriye mu kazi ubwo uyu musiste yamamagaye ambwira yuko afite story ishobora gutanga ubutumwa ishobora kuburira abandi bakobwa bakunda kugwa mu gatego yaguyemo niko bimeze ariko si proud ibira bintu yo kubidusangiza yego nisarwa mfashe ku ngufu urumva napfunwe gutera sha naryo nagira abagenzi banjye inama nyine nabone bagakunde bira bintu ko atari byiza ariko nuniganira n'umuntu gutya bakanera amabuye ngo urabona ngo yatabivuga gutya oya nawe arahangaha nawe nabimubwira kuko nago yambere inshuti nziza w'umuntu twakundanaga yarakuryajyaga yego byatangiye bite rero story wifuje kudusangiza wamyifuje kuduha byagenze gute muri rusange nyine inshuti yanjye nari bubabwire ariko ndayitumuje n'agasozi nushaka ukareke yego nyine inshuti yanjye yaramumagaye na turavugana shira bite ko wabuze ndamubwira ndahari maze kumubwira ngo ndahari uri hese ndambwira ndi mu rugo nase ku kazi ndambwira shangiye nta kazi meruka nyine nk'inshuti zanjye turaganira nkimara kumubwira ngo nta kazi meruka we abarambwiye ngo none se ngo kubera iki ngo nta kazi nda ngo ari umushuti wanjye kandi arimo gushaka abakozi b'abaseriveri ndagenda turahura akazi ndakabona ahemba neza kuya ubanza nyine atari akazi yashakaga ari njye yashakaga we cyangwa aho yantwaye uwo mushuti wawe uwo mushuti wanjye ubanza nyine ari we wanshakaga ntabwo yari umunyarwanda yari umusungu nyuma hakajya haza umuntu sinzi ikintu cyabaga kimuzanye afite akana ariko ugasana wa muzungu singa bitindeho nyine ni uwa bose akaza akabaza bosi yaba hari naba hari ntabwo tuzi ibyabo nyine yaba ari twamubwira ngo ari hariya muri bengaro yaba adahari nyine hari akabari karimo na resitora ndangije ndahakora icyumweru cya mbere ukwezi kwa mbere kwa kabiri birangira mbwiye ngo nagakuba seriveri nyine wapi ako gukomeza kuzengaza ngo ningende ngo nicare yariya ngo ntabwo ngo ashaka ko bazajya bansuzugura none se ubu mwakoraga muri bangaya twakoraga turi batandatu abakobwa bane n'abahungu babiri ndangije turicara arambwira ngo njye nkorera hariya ndagenda nkajya makorera nta kibazo nkumva nta n'ibirenze anyongerera n'umushahara anyongerera 10,000 si byinshi se
cumi ntakabatagize ntakabatagize nkajya mfata amafaranga nyina abandi bagenzi banje bacuruje babakobwa n'abahungu nyina abahungu bakoraga mu gikoni abakobwa girera ari bo baseriveri bahari ndangije umva ngiye mvuye mu baseriveri ngiye kujya nyenda nkajya mfata amafaranga ndayafata amaze kuyafata abandi bakozi bakajya bajya gutaha yarangiza akambwira babakobwa ariko twaraziranaga bari basigaye banyanga banyanga ukuntu njemo abasanga nabamo abasanga then bakumva ukuntu bahise banzamura hejuru bakanyongera n'amafaranga abo nibayabongere ariko bo bari inzobe bari inzobe njye gikara dukora yego gucumuye mwari abakobwa bane abakobwa mwari bane mwese twari bane twese abo gucumuyemo basigara batatu ariko bose bandushaga ubwiza ntabwo twari guhangana ndangije turicaye bose abandi bakozi bajya gutaka ambwira ngo nimenetse dukore imibare imibare nawe twakoraga nkibaza ukuntu ngiye gukora imibare na bosi abuze kuyikora n'uri muri kontwari ubwo urumva twicaranye muri kontwari we ngiye ndi kubara ari gukora nakore ku mafaranga akabahereza inzoga gusa ngiyewe nkafata amafaranga we nawe yafataga urumva byari ibindi ariko abazungu buriya ngo hari ukuntu ari abahanga mu gucuruza ngo baranicururiza ugasanga ni bosi ariko ari kwizengurukira seriva ahereza inzoga we yahazaga rimwe na rimwe yazaga rimwe na rimwe ntabwo ari buri gihe kuko niba abantu batita no ku kintu nyine bumva burushya ubuzima kubi ndangije ntakoze numva nta kibazo maze kumva nta kibazo abandi bakozi bakajya gutaha bajya gutaha ati reka wita tubanze dukore imibare twamara kujya gukora imibare twayirangiza nayo nituyikore cyangwa rimwe na rimwe tukayikora nk'iminota icumi agahita nshyira mu modoka tukagenda ngo tugiye gutembera tukagenda tugatembera tukanywa tukarya nkibaza ukuntu ndi gusangira na bosi rimwe umukozi umwe azaza ambwire nyine kubera ntabwo twakundaga guhuza ariko ku kazi baratugaburiraga turimo kurya turi gutera sitora arambwira ati shira ariko ndi no kugushaka ndambwira ntaribi nk'umuntu dukorana nyamara oya umukozi dukorana undi mukobwa umwe muri abo ngabo arambwira ati ndagushaka tuvugane ngo bosi njye yarambwiye ngo aragukunda ariko yabuze ukuntu abikubwira bosi wacu yavugaga ikinyarwanda ndavuga sibwo arangije arambwira ati byose ibintu bibaho ndamubwira bibaho cyane arambwira ati bibaho ndamubwira bibaho cyane we nyine ari uri kumbwira ngo bibaho ngiye yambaza nkamubwira ati bibaho cyane ati shira wapi ntabwo bishoboka ariko njye mubwira arangije arambwira ati gute we mujyane uri kumva nimumara kujyana umureke wowe azagera igihe abikwibwirira na bosi birangira bimbwiye makoze amezi atanu amemba neza amafaranga yajya abura nambaza se ko amafaranga yabuze yabura nyine agacece kakanyihorera kumwe amafaranga agenda bakabakata wowe yego nyine wenda nk'amafaranga yabura ntazi naho yagiye kuri ihomba nyine nabimusobanura nambwire ngo uko wahombye akabyumva agaceceka nyine tugasohoka nabwo nkabona nawe nta kintu bimubwiye bwa nyuma azambwire ngo arankunda ambaze naha hehe ndabimubwira arambwira ati wapu urazikodesha iriya nzu iri hafi y'akazi ndabwira iriya nzu njye ntabwo nayibonera ubushobozi arayinkodeshereza akwimura aho babaga agufata inzu hafi y'akazi njye nabaga mu rugo nkodeshereza inzu hafi y'akazi nziza bigo yambwiye ko ankunda umwenda mwiza n'igihe wambaraga urukweto rwiza ubu ngubu nuko twarekanye ubundi mba naje meze neza byataye arangije tipe birarangira akajya aza mu rugo nkumva nta kibazo tugakora sete nkumva nta kibazo twaje gupfa ikintu kimwe naramubwiye ngo yaje tukajyana mu rugo ubwo mwayikoraga muri uru rwego mwana njyaho ugeze nyiza ubwo twarakundanaga nyine yari shiri wanjye byarangiye waje arabimbwira turakundana nawe uhita umukunda ese ubwo wakanga umuzungu wowe mvugisha ukuri abantu mukundana mwese muri ino minsi ko ngo bisaba ko muryamana nk'ababanye njye nta kintu byari birimo ntuzi ikintu cyose nashakaga narakibonaga abantu bari buze kugira ngo urindaye oya ntabwo byari uburaya ntuzi hari umuntu utazi ko gukundana bibaho yego nabo ubabajije babikubwira gusa we ntashyira ugira kandi isaha yaza kugusura mukikaraga akantu ufite umugore niyo mahirwe mbere y'uko umuzana se ntaramuzana wari ufite sheri nawe yari sheri wawe samuzanye ari isugi yari warabikoze twikomereze nta rebe yego ndangije tipe ajyanye ishyurira inzu akamayira buri kimwe cyose hari firigo yuzuye
ibaze abakobwa uzi muri uyu mujyi wa Kigali firi gusanga yuzuyemo buri kintu cyose cyo kurya n'icyo kunywa habaga firigo ebyiri noneho hari nibyo kurya stock ipakiye jamanyina akajyaza nkamwihera akikomereza wa mugore rimwe bazambwire kare we wawe ndi ugeze kuza mbere tutari twakundana asanye n'umwana ku mwana yasaga na wa muzungu nkagira ngo wenda nuwe bamurerera ariko nakajya nyemerera ko nyine yigeze umuryango nyine yigeze umugore n'abana ntabwo yabyemeraga ambwira nta kibazo kubwo uko cyo nashakaga nakibonaga ariko nyine ngiye naramukundaga ntabwo namubeshyaga birarangira nkajya mvuga ngo tujyane mu rugo akabyanga ariko iyo twakoraga sex twakoreshaga kondomu washaka ko tuzajya dukoreraho ndabyanga ndavuga ngiramo ubwoba ndavuga ati uyu muntu uri kumwe dukoreraho ngaho niduje igihugu sinzi wabo uretse kuba numva ngatanya rutarama gusa ndavuga ati none turashize birarangira tipe najya mubwira mu rugo ntabyikoze byo nabwo yashaka kubyumva arambwira ngo turi bube tubiganira ariko wari wari maze kuyumva kuri umugore we yego yego kubonene komeje gutega amatwi ukuntu uvuga ati twararyamanaga n'iki incuro irenze imwe mu munsi n'wese niba umuntu ashobora no kuza kuko narangizaga akazi byarangiye none nagiye nkura nka namubwira naba nifite n'indi gahunda nkamubwira ntabwo mari n'wese muguteretera kwanyu umwana ibintu byo kubana byari birimo ibintu byo kuzabana byari birimo byari birimo ariko kujyana nawe mu rugo yarabimbwiraga ariko ubanza we yari afite ikintu ashaka kugeraho ntabwo nzi rero diri yiwe ngo yari imeze gutya ubanza ku giti cyiwe hari ibintu yashakaga kuba yagera namwinginga akabyanga namwinginga tujyane mu rugo basi mama kubone urayifuza kubona shiri wanjye mu rugo nari nababwiye ko mfite shiri w'umuzungu nabyumve nabimubwira buri gihe cyose akabyanga ndavuga ati umuntu harimo akantu noneho nanamubwira no kwa muganga yarisakirirego ndavuga ati umuntu ashobora kuba afite ibintu ashaka kunyanduza twarasomanaga ariko ntabwo nigeraga ndyamana nawe dukoreye aho ngaho twakoreshaga kondomu twari ukwikingira cyane twarikingiraga cyane bihagije ntagereho ngo akubwire se ati hoyaho yanagukeneye yarabimbwiraga njye nkabyanga nkabwira tujye kwa muganga cyangwa tujyane mu rugo ibintu byabaga biri bibiri ku bwanjye ariko ku mutima natekerezaga mvuga ati ninapfa mu rugo bazamenya aho naguye tipe arabyanga akibyanga mbona ntabwo byavamo ndavuga reka mwihorere akomeze diru yiwe nanjye nigumane ndababara ukuntu namukundaga ngira igihe ngerageza kugenda mwikuramo ku kazi byari bimeze bite ku kazi yari neza kubwira ko yamembaga neza n'amafaranga yabura nabitindeho kandi ari umusheri we yatwaye byageze n'igihe nanjye nkajya numva nishakira n'amafaranga cyangwa mama yamamagara b'abakobwa byarangiye babirukanye pfa kuba aramubwiye ati baranyanga bara baranyanga niyo turi kurya baramvuga ubwo nawe nayisangira nabo nkuko hafi aho ngaho bari kurya ibirayi bitogosheje inge nkarya inkoko ujya wumva nta kintu usubwo wishinje mwana kuba utaraba abana wapi nacyo kandi koko baranyangaga nabo barabimbwiraga baranywaga bamara gutsinda bakanuka njye noneho nabwo nanywaga n'inzoga ziwanye n'izabo banywaga rufuro nsaza kangura nk'akave kakaba gateretse hariya kandi nabwo arizo baba ari umukiriya baseriva agahita ababwira ati nawe ufate icyo uri kunywa ubwo wari umaze kwiyumvamo kuri uwo mugore yego nanayishaka nanjye nkagenda nkayimanura nkayifata ndavuga ati tukiri aho se abantu ntibagufata nk'umuntu umwana wikundira ubuzima bworoshye cyane nyine ngiye nikundira ubuzima bworoshye ninde ubwanga se nawe ubwanga abakobwa bikiye noneho tumeze turacanye ku maso nawe dukunda ibintu bituvuna aho se biterwa n'iki mwana simbizi nta abakobwa bose hari si bose mwe mu nkurikiye nimuze kugira ngo abakobwa nibo babyivugira ati twebwe muri rusange dukunda ubuzima bworoshye nyine ubwo aba bwanga n'agabantu turi kimwe ushobora gusanga nimba hariho nk'abakobwa wenda nk'icumi ku isi nk'icyenda bakunda ubuzima bworoshye ntabwo ari twese ntabwo mvuze ijana ku ijana icyenda mu icumi baba bishekera ubuzima bworoshye yego ibyo ni byo inzira yo kurangira umuntu abaye indaya oya biterwa buriya buva mu mutwe biterwa n'ukuntu umuntu yiyumva ahubwo njye inama nabagira nibabikora bajye babikorana ubwenge ndi kuvuga nk'uwo mwe ashobora gutandukana wari ukuntu wari ubaye mu nzu nziza ugiye gusubira mu kageto ka shambureti cyangwa mu rugo usubire ku kawunga ko mu rugo n'umuceri wenda wari umenyereraga koko noneho hagira undi uzana bagahita yihutira kukwereka ibiceri nawe ukaba uragiye kubera biterwa ubuzima bwose urabumenyera none se bwabo nibwo nari navukiyemo uragenda ugakomeza ubwo iwanyu nyine ariko ikintu ngiye nyine nabasha kukubwira ku giti cyanjye uri kumva nuko inama nagira bagenzi banjye ari yuko bo bagomba kuvuga ngo se bahungu
niba umuhungu ibintu byose arakubwira urabyemera nk'uwo muzungu niba mubwiye dukoreshe kondo makanga tujyane mu rugo akanga urumva gahunda atari ukumureka yari afite ibindi binashaka kuko nawe ntabwo twagumanye n'abakobwa arabirukanyazana abandi uri kumva ntabwo ku giti cyanjye nzi ikintu yari agamije byarangiye agiye iwabo iyi sana nafashe telefoni nkamuhamagara jama ntabwo yanyitaba ariko se waramukundaga tureke n'ibyo by'amafaranga naramukundaga kandi cyane cyangwa ari umaze gukunda ibintu byirebe ubuzima bwawe mukabona no VIP nyimubwiye ngo tujyane mu rugo tujye dukoresha kondo makabyangana natangiye kujya mwikuramo ako ari abakobwa bandi bakunda kumvikana savuga ati giye mbonye nk'umuzungu niyo yanteri ndakareka nkirerera umwana nagende none se nge umwana nari mufite eh nge umwana nari mufite nagaruwo narindi gusaba ese ufite umwana yee ariko rero urumva nimba nari mfite umwana nagari ngombwa ngo mpfe namureze uwo ngo niwe buzima bwanjye ni ngomba gucunga ejo hiwe wenda njye azaba ari kurangira ariko iyo ari gukomeza nshobora no kwicara ameze nawe akavuga ati mama yandwanye niyo mpamvu witwararika gamwe nako kagenda yego imibanire yanyu ariko ndagira ngo wenda sinzi niba si ukukumenesha akabanga ariko si imibanire yo gukundwa n'umuntu wo hanze w'umuzungu abantu benshi ntabwo babimenyereye iyo muganira ubona ari proud yawe bigikara ubona ari proud bagenzi be babashuti be nibane wenda Kigali bari hafi ukabona ntaga afite ipfunwe ryo kuguheza no oya yarambiraga ngo nyina akunda abakobwa bibikara ikiza cyavuga kinyarwanda cyumvikana we ngakunda abakobwa bibikara ni nayo mpamvu yamisemo muri abo bose bo bari inzo bari na beza ari beza pe ni mu bakobwa bamwe ushobora guhagarika ariko akavuga ati cyakoze aba ni abana nanjye ntabwo nari guhangana nabo nabo rero banyangiraga y'ukuntu abanze akankunda nta nubwo bose yari umusaza nawe yari ameze nk'aho ari umusore nyine yari afite imyaka mikeya ubona ko kiri mu twaka two hasi ubona ko kiri mu myaka yo hasi ubona ko kiri mu myaka yo hasi yego yari afite imyaka mikeya ariko nawe narayimubazaga nayo imbwire umwumva we yari afite ikintu ashaka hari umuntu uri bukubone hano akavuga ati yewe wagakobwa uti wabagashwi kuki utamukuyeho n'ibifaranga ni iki ubitekerezaho kuko uba ari umuntu umaze kumufatisha si byo urajya muri kashi akaba ariwe ujyamo urajya uraza kukureba ati wenda abandi bati wari no kumutega inda ndatekereza nk'ibintu byinshi abantu bakubonamo aho ngaho nagusubiza njyewe kuba byaragenze gutyo sinyamukureho impamvu nange kuyamukuraho numvaga ko nyine dukundana se wakura umuntu ukunda nkumva ko nta kibazo ibyo azajyamo bizajya binyuze kuko buri kintu cyose nashakaga arakimaga ahantu hose nshaka gusohokera yaransohokanaga bivuze ngo rero nimba yaransohokanaga ahantu hose nshakanaga ari ngombwa ngo mwake amafaranga uko niboneye yego bivuze ngo ushobora kuba warakoreshejwe ukagwa mu mutego w'urukundo yego abanyarwandakazi bamwe na bamwe ko bashinja yuko ariko rumugira irari ryo gukururwa n'abadiaspora n'abera n'abazungu witwaje ko ngo njye ntabwo ndimo ntabwo ndimo impamvu ntabwo uhamya neza ko njye narimo ni uko niba umuntu yitonze wubwe ku giti cye akakubwira nk'ibintu nawe ushyiramo ubwenge nk'aho ngaho niba mubwiye ngo tujyane kwa muganga akanga n'abagenzi bange bumve rero nubwira umujama ati mujyane kwa muganga mani hano hanze hari indwara nyinshi kandi zandurira mu mibonano mpuzabitsina rekana na tipe nawe afite ibindi bamuteye nawe ashaka kuza kukwikurizamo nabizanye mu bwenge nabizana mu bwenge ubonanye mba ndikurira kandi agakomeza jama nashaka kukubwira imyaka ye sashaka kukubwira ngo byibuze nigeze umuryango turatandukana sashaka ko mujyana n'iwanyu ngo bamenye ngo ni sheri wawe ariko arashaka aze mujye mu cyumba yego aho mu cyumba twajyanye pe bitari gake byatangiye tujyana muri loji ntabwo twajyanaga iwe birangira nyishyuriye inzu ntazi bumva ntapfunwe umwana iyo umuntu ari kumbwira bino bintu ngira wapi naryo nyine yari sheri yego sawa ko rwanjye bose bagira abasheri n'abagabo barabagira ndasaba rero baryoherwe bariyarwe nabo bashima babo ariko bajya babishyira mu bwenge none se mwana wongeye guhura n'umuntu uhanze mwakundana nk'umuzungu n'iki uhanze nyine twakundana cyangwa wahise uhamuka oya njyewe twakundana ariko mu gukundana nyine nawe abaye azanye nk'imico nk'iyo ngo ntabwo twagumana nagerega abantu bose bo hanze ari abana babi cyangwa ari abagome ahubwo uvuga ngo hari ababizana mu bwana bubi nk'uwo nguwo yari afite ikintu ashaka ntabwo yankundaga kandi njye nari maze kumukunda nibwo bwa mbere nari nkundanye n'umuzungu akurumva ko hajemo ako kantu ko kubata umuzungu yego ni agaturufu keza no kubwira abana mugendana ati umuzungu niwe dutere nabo banyinyaga kubi byibuze niyo twagendanaga cyangwa bakabona na positinze akavuga ati kiriya cyane usigaye rero nishe nasohokana n'abashuti banjye
nawe nari kukujyana ngavuga ngo uri musaza wanjye tukanywa aho ngaho ku kazi tukanywa kahaguru kudahagarara kandi wafataga icyo ushaka ako kanungu kari kurimbura abana ariko mwana nicyo mpamvu nange nshaka kubigarukaho no kubikomeza nyine kari kubarimbura batabizanye mu bwenge nkubwiye ko ngiye nabyanze yareka tukanyana kwa muganga nisamba mutwitiye umwana wa kabiri nyine ubona byahise uwi wari kumunyema afite umwana wa kabiri iyo utaza kureba kure yego harabari kuvuga ati wenda iyo umutega inda nibwo ari gukorera byose ushaka inda nyine yari bubinkorera ariko nange afite ibindi yansigiye ibaze umuntu aguhaye buri kimwe cyose sibyo yamara kugwa buri kimwe cyose ushaka No, navuge nabyiteho sibyo akakwanduza nk'indwara y'ubuzima bwawe bwose se byaba bigushimishije wowe hanze yaze ko hari ukuntu ngusanga kubera ibibazo by'ituzi ubu nta kazi ufite muri iyi minsi ndicaye kandi twaratandukanye ku kazi niko meruka ariko urumva ko nyine wahombye ibintu banzaraneye umwako abantu bari kuvuga turi ko wahombye byinshi nyine banzaraneye umwako wanze gukora byose ushaka bimwe urabikora ubuze akazi ubuze umugabo n'iki n'iki wapi nta kibazo ariko mfite ubuzima buzira umuze ubuzima bwanjye habe wimere neza uri iberege kandi ubu ngubu nshobora kuba ndi kurya neza ndi kwivuza menshi nicyo wanze nicyo nanze ubu rero twibaze rero wakundana n'umusore uciririza udafite agakofi gihe twakundana gute umusore utabasha kugukorera imisatsi atabasha kugusohokana atabasha kugira akantu kugukaragaga koko muri mu birayi bya se uwo musore mwakundana twakundana twakundana erega ibintu nibishakwa kuko iyo ukurikiranye ibintu urahomba inshuro nyinshi iyo uvuze ngo ukurikiranye umutungo urahomba uricuza inshuro nyinshi Yes, tugenda dusatira umusozo rero w'ikiganiro twigiraniraga cyangwa ikiganiro twakoranaga muri rusange ariko twibaze kano kanya twibaze duti hari ubuzima turimo hanze dukeneye amafaranga hari sidiri hanze aha sibyo tuzi twabuze hanze aha hari n'ababyeyi hanze aha ngaha dukora ibintu bakavuga ati muradushebeje ibyo ni ibintu byose bijyana bikatugonga twebwe abajene kuko tutakibasha kubyitwaramo neza uko bikwiye nubwo hari abantu badukurikiye bari buze kuvuga kobwara banuke njye nta bwoba bwabo mfite yego se nimba nta bwoba bwabo mfite nta muntu navuze nanone abwiye nabi uwo navuze njye nawe tubiziranye ku giti cyanjye nawe nawe niyo yabireba aziko byabayeho ntabwo namubeshyeye urumva bifitiye akana ntabwo bose bo njye ndamufite umwana wanjye ntabwo wumva se uzongera kubyara kandi asabanye ivuze niyo kubyara urabyara ukareba kubyara ukarekera nari ndi kwitestinga ubu ntabwo nakongera ukabona pota yari uwo aradufasha oya ukora swap swap ni iki wibaze uzabaza umukobwa umubwira ngo swap ni iki iki kintu ko ukeneye ubwo unapirica nsi ko tuba twabye turi abana wajya kujya muri onapu nta mwana ujya muri onapu uca ku mugongo uca ku mugongo ese uri kundeba none ugahita uvuga ati ukavuga ati ahubwo reka nyirinde itari yajyamo cyangwa najyamo nyine ugaswapisha ukayirinda ute rero nibwo buryo ushaka kubwira abantu wayirinda ute hari ibintu byinshi nyine none se ko ndamune zihari abinaniye ko ngo zibananira kubi aha njyewe numvaga bikomeye kabisa ariko ubwo wenda nta zimwe mu nama babagira izo babasha gukurikiza bazikurikize ibintu bigende bimera neza none se wumva ntabwo uzongera gushaka se njye nzongera gushaka none se wowe twarabanaga ko nakubwiye ko yari sheri yari sheri aza tugakora ibyo dukora tugasohoka akagenda ariko ntabwo njye nawe ntabwo twabanaga ntabwo nigeze mbana nawe abo ni abamubeshyeye mwakundanye gusa twarakundanye dupfa ibyo ngibyo kwanga ko tujyana mu rugo kwanga gukoresha kondomu ambwira ngo tujye dukora sex aho ngaho ndamubwira ati sheri ndacyagukunda ushobora kuba hari ibintu ushaka kunshyiramo none niba ibyo binari kubyanga kandi akanga ko turajyana no kwa muganga tumenye uko twembi duhagaze tujye kwa muganga ariko ngo bagabo ariko mbwira ngo abagabo nibo batinya kwipimisha murabitinya nyine kuko mwamuzi ibyo mukorega abakobwa turi abana beza nuko nuko n'ibikeri nibikeri ngo musigaye muvuga ati shaha ubiri hose ni ukuterayo oya ariko abakobwa bose ntabwo barya ari uko bakuye abahungu hari n'abarya bakoresheje amaboko yabo ugasanga umukobwa ifite imashini y'iwe aradoda aho ngaho cyangwa afite resitora byiwe cyangwa akabari
nta muhungu asaba ahubwo bo babemuzanira babishaka afite uburyo yiyibiramo abantu eh ariko ibyo kuvuga wenda ukamuhereza nk'ibyo 10,000 bya tipe ariko atagukoze mu mufuka mutana cyane yego nuko gahunda zisigaye zihagaze narimbiza ariko numva byarafashe indi ntera tugende twisatirira umusozi rero hanyuma wari wifuje kutuganiriza ku mereke nanifuje kuganiriza kugira ngo ngire bari abagenzi banjye inama ko bashobora kwirinda abahungu baturutse hanze nagira ibyo amubwira batari kumvikana bakundane nibyo ariko namubwira ibintu nibabyumvikaneho nashaka ajya amusezera kuko ntekereza ko apana nabo hanze n'abinaha namubwira ibyo bintu akabyanga hano hanze hari uburwayi bwinshi kandi bwandurira mu mibonano mpuzabitsina babireka pe ariko ubundi nta mibonano bakuru banjye barumuna banjye ndabasabye ndanabinginze ariko ubundi nta mibonano nta rukundo rwashoboka kuri iki gihe abahungu b'iki gihe wabaryamana se nawe umuhungu ngo nuko ufite umugore mvugisha ukuri ko hari umubebe ajyaga guceka kera barancikaga bose ahubwo uwo yaje kugufatisha ate nuko namukundaga nyine turabana sha ubwo ni kwa yagukundaga nuko yanyemeye ko imbere umugore hari igihe yarafite ibimuzanye uzacunge neza ameze nk'uwo muzungu ariko se kuko nta rukundo nta sigisi nta rukundo rwashoboka kuri iki gihe nuko ujyana yangaye ngo kugo rero ntacyo reka tubifata uko biri buri muntu atore mike nyine abakobwa bakurikiye imitungo cyangwa abahungu ndabasuhuje cyane bazahumvira koko bazabyumve nimba banze kumva ibintu babwira n'abandi bantu bakuru bazabibabwira imitungo ntibitwika oya iyo uvuze ngo urayikurikiye urapfa kuko nta muhungu w'iki gihugu icye kubuza wapfa gusanga umuntu udafite icyo afite oya rushobora no gusanga n'ugifite ariko kuba wasanga uwo nguwo ugifite biba bigoranye kugira ngo akimukureho hari abana hano hano hanze bacanye ku maso biba bigoye yego reka tugushimire wakoze namwe mwakoze kunyakira mwakoze gukurikira buno buhamya ubwo mukoreme ibyanyu buri muntu wo bireba twimanukira twikomereze nta kundi blessings of a blessing nitwa Igihozo Kevine uwo butumwa nanze ntabwo ari ku gato mbutanze ngira ngo ngire bagenzi banjye inama y'ibyambayeho ntabwo byari binshimishije uruhande rumwe niyo mpamvu mbashije kuba naganiriza abasaza banjye bo kuri Dream TV nakoze